Nangiye kubatuza cyane mwese mukicye na Verse Modern Rwanda TV. Uyu munsi mbazaniye indi video ya modeli z'amaribaya, modeli nziza cyane, modeli zikunzwe, modeli zigezweho. Ubwo ya tino video yanjye nimba wayishimiye, kura like, kuri subscribe, kuri na share, kugira muri comment hasi ushyireho igitekerezo umbwire uko wayibonye. Mubwira ngo ni Verse Modern Rwanda TV, ndabakunda cyane ku muzuri video nabateguriye.
kumbwira ngo komezere video naguteguriye modere ziracyaza imwe ku yindi kandi video ni uyu munsi uyu munsi zambara video kumbwira ati kora like ni bino video wayishimiye karabatara kwa subscribe wayikora kumbwira kandi ibyo byose turabyikoresha. Wakoze cyane kunkurikirana ndagushimiye Rivers Modern Rwanda TV mubwira ati byiza biracyaza na ejo umuzindi modern nzabereka mbabwira ati namwe b'amasomo muri icyo cyumweru tugiyemo ndabasohorera amasomo agiye atandukanye mwitegure amasomo mashyashya maze mwige ibintu bitandukanye.